Uretse kuba parike y'ibirunga irimo inyamaswa zisurwa na benshi, harimo n'ibindi bice nyaburanga bishingiye ku muco n'amateka ushobora gusura kandi ugataha wishimye. Urugero ni nk'ahitwa Ibuhanga Eco Park, aka ni agace kakorerwagamo imihango ikomeye ku bami bayoboye u Rwanda, aho umwami mbere y'uko ajya gutura mu ngoro ye yabanzaga kujyanwa muri aka gace gukorerwaho iyi mihango. Umusaza Hategekimana Yozefu ushinzwe kurinda aka gace aradusobanura bimwe mu byahakorerwaga. Iki giti duhagaze hano munsi, hano duhagaze niho umwami yakoreshezaga inama. Niho bamuheraga imitsindo ya nyuma akaja kuyerekana i Nyanza kwayivanye kwa Gihanga. Ibitare by'amabuye yagerekeranyije nibyo byubatse ubwogero butangaje umwami yajyaga yogeramo mu gihe yabaga yaje gukorerwaho iyo mihango. Ni ubwogero buri imbere y'igiti kigizwe n'amoko atatu y'ibiti, ni igiti gitangaje kubwo ibisobanuro cyari gifite ku muryango nyarwanda. Iki giti ni igiti cy'amateka, ni igiti kibumbatiye inyabutatu y'Abanyarwanda. Nk'uko mubireba ni igiti kigizwe n'ibiti bitatu, harimo umuvumu, igihondohondo ndetse n'umusando. Iriba rya Nkotsi na Bikara ni ryo ryavomwagamo amazi umwami yogaga mu gihe yabaga ari muri iyi mihango. Iri riba ni ryo ryavomwagamo amazi yuhagirwaga umwami mu gihe cyo kumwimika. Ikindi kandi gitangaje kuri aya mazi ni uko mu gihe cy'izuba amazi yuzura kuko abaturage bakunda kuyavoma, hanyuma mu gihe cy'imvura amazi agasa nk'agabanuka. Iri riba ngo ntago rishobora gukama kuko ngo riremamo imbaraga zidasanzwe ndetse n'amazi yaryo akaba asukuye ku buryo abaturage bayakoresha ntacyo bikanga. Aho umusaza Josefu arakomeza. Iriba ryacu ntago rije rikama. Igihe cy'impeshyi amazi aba menshi cyane, iri riba rikuzura agasaruka hirya no hino. Igihe cy'imvura amazi aragabanyuka akaba make cyane. Amazi yacu ni meza 100%. Bayanywa bafite ubwisanzure. Ntatera malariya, nta bicurane, nta nzoka, nta kibazo ku amazi yacu tuyakoresha byose. Aka gace ka Buhanga Eco Park ni kimwe mu bukerarugendo bushingiye ku mateka n'umuco, aho abakerarugendo bahatemberezwa bagasobanurirwa amateka y'u Rwanda mu gihe baba baje gusura ibindi bice bitandukanye byo muri parike y'Ibirunga. Nitwa Uwiringiyimana Patience, ndi muri parike y'Ibirunga ku bwa Royal TV.